Turabasuje cyane mwese bateze amatwi Pax TV Reme News aho muri hirya no hino hose ku isi tukaba tubaha ikaze mu biganiro byacu. Hari bamwe tujya tubona mutanga ibitekerezo mugira muti tuvuga ibitagenda gusa oya siko biri bambe, tuvuga ibihari, tuvuga ibiriho. Mu biganiro byacu biheruka twakomeje kubagezaho ko umushakashatsi akaba n'umunyapolitike Dr Kayumba Christopher amerewe muri gereza, uko urubanza rwe ruhagaze twanabagejeho urwandiko yandikiye muri gereza, ubundi tukababwira uko abayeho nyuma yo gufata icyemezo cy'imyigaragambyo y'ituze aharanira uburenganzira bwe. Nyuma yo kunshura kabiri Dr Kayumba Christopher asubijwe mu bitaro, noneho ameze nabi kurusha uko yagiye ameze mbere, dore ko kuri inshuro noneho na diabete yari yazamutse. Twanyarukiye ku bitaro tukaba tuzinduwe no kubabwira uko amerewe. Dr Kayumba Christopher araharakoma ni Mutaraga ni mu Ryegi. Ubu noneho tuzanye nkuru y'ihumure, sizazindi muvuga ngo buri gihe tuvuga ibitagenda. Nyimara kumenya ko Dr Kayumba Christopher yagejejwe ku bitaro bya Kacyiru ku wa gatandatu ku cyumweru mu gitondo, nabwiye avoka we ko ngiye kumureba, nawe ambwira ko ari buhagereye kuko abifite muri gahunda ze no mu nshingano. Ubwo jye nahageraga narasiragijwe bihagije, nkayobywa nkoherezwaho batari bugire icyo bamfasha, nkagaruka hambere, ubundi nkabwirwa ko atakiri ku Kacyiru ko yohejwe Kibagabaga. Nkongera nkabwirwa ko mu gihe cya Covid nta muntu wundi ugera ku bitaro uretse ugiye kwivuza cyangwa se umurwaza. Ubundi nkabwirwa ko gusura kwa muganga umuntu ufunzwe nta handi bigize biba ku isi, n'ibindi. Nayibonye mu buryo bwo kunca intege ngo ntahe namenye amakuru y'uburwayi bwa Dr Kayumba Christopher wari umaze iminsi myinshi atagira icyo ashyira mu nda. Amasaha yashize ari hafi 3 siragizwa ntibuyerezwa, kugeza ubwo byabaye ngombwa ko nibwiriza kujya kubariza aho bakirira ibibazo bifitanye isano na polisi cyangwa se RIB. Umudamu nasanze anyohereza mu biro bikorera mu bugenzacyaha wa RIB, nawe nyohereza kundi muntu ushinzwe customer care ariyo wangejeje ku nyubako Dr Kayumba Christopher arwariyemo. Cyakora nkihagera nasanze abakumirizi, urugendo ntirwari rugikomeje. Hari abapolisi wabanje kunkumira, yari afite imbunda yambaye n'imyenda y'akazi. Abandi bo bankumiriye nta myenda y'akazi bari bambaye, bati kumureba ntibishoboka kandi ntibyemewe. Nubwo natashye ntemere kumubona, cyakora nabashije kubwirwa ko akiri aho ngaho ari kuvurirwa. Mu gutaha nabajije Maître Sefu Ntiheneye Jean Bosco umwungarizi Dr Kayumba kuko yari yabashije kwinjira akamugeraho. Yemeye gutangariza mwe mudukurikiye uko yasanze ubuzima bwa Kayumba Christopher bwifashe muri iki gihe, nuko impera z'icyumweru zitambutse ahagaze. Tubahaye ikaze. Maître Sefu Ntiheneye Jean Bosco, turagusuje kuri Pax TV Reme News. Hashize igihe kinini abantu bakumva, si kinini cyane ariko kiringaniye, abantu bakumva utanga ibisobanuro ku ifungwa na kondisiyo z'ubuzima za Dr Kayumba Christopher, ariko batarakubona. Ubu barakubonye, ugiye kugira ibyo basobanurira nibura ku nshuro ya mbere nyuma y'iminsi myinshi. Abantu bashobora kumva inkuru nziza y'agahenge bitewe hari nuko Christopher uyu munsi yagaragaye. Ibyo uraza kubitubwira. Mu gitondo tuvugana nakubwiye ko ngiyeyo, nawe urambwira ngo urahagera. Njye namaze amasaha arenga hafi 3 bansiragiza, jya hariya, jya muri Isange One Stop Center, manuka jya kuri reception ya health center, jya kuri reception y'ibitaro, jya kuri urgence, subira hejuru muri Isange urebe umugenzacyaha guha uburenganzira banzerereje bihagije. Abandi bakanyobya ngo abagabo bavurirwa Kibagabaga, ngo ninjye kuba niho mubariza, ngo baramutransfere. Nabwiye byinshi, mbese amasaha hafi 3 yo mburambirwa bwari uburyo kugira ngo ngende ntabajije ntazi kibaye. Byarangiye abapolisi bamurinda batanyemereye kumugeraho, bambwira ngo ntawe ubonana ntawe uvugana nawe. We nk'umunyamategeko wabyemerewe kubera ko n'ubusanzwe no muri gereza umusura mukavugana. Dr Kayumba Christopher ameze ate ubungubu? Urakoze. Ubungubu Dr Christopher Kayumba yari mu bitaro bya Kacyiru, niho yaraye, bamuzanye ejo. Nabimenye umugenzacyaha wamubajije muri RIB, ampamagaye saa 11 zibura 2, ambwira ko umukiriya wanjye ashaka ari mu bitaro, ariko ntabwo byanshobokeye. Namubwiye ko bitari bunkundire kubera akazi nari mfite,
ariko mubwira ko nzajya kumureba uyu munsi saa 3. Nibyo koko nagiyeyo ndamubona, mbona hari aho ubwo namuherukaga kuri kasho abazwa n'ubushinjacyaha, wabonaga ananiwe, afite intege nke ndetse n'umubiri wabuze amazi ku buryo uruhu rwari rwazanye iminkanyari. ubwo hari kuwa 4 w'icyumweru gishize tariki 16. Yego. Ariko uyu munsi umureba ku jisho ko nasanze baramuteye serumo ndetse ari gufata n'amafunguro. Uramubona ukabona byibura ijisho riragaragara, aravuga neza, urabona ko n'uruhu rwahindutse, afite imbaraga. Ni muri urwo rwego rero nk'uko wari ubimbwiye mu buryo bwo kugira ngo ubone amakuru mazima. Amakuru ni ayo ngayo, ameze neza, nta kibazo kuko arashobora kugira icyo afata. Urumva hari ikindi ukeneye kumenya wambaza ngo gusubiza. ubwo muri make inkuru y'ihumure tugeza ku bakunzi be, ku bakurikirana ibye, ku banyamuryango b'ishyaka rya RPD no ko bakwanaga mu bintu binyuranye, nuko yazanzamutse wari muzima. Yego, ameze neza rwose, nta kibazo. Kuba ari kurya wabyiboneye arya cyangwa wabwiye ko yabashije kurya? Jewe nabyiboneye, ari kunywa amata. Nabyiboneye, ntabwo ari inkuru nabwiwe, uretse ko n'imbere hari potage, hari amazi n'imbuto. Imbuto zo nazo nabonye, ariko ubwo kuko hari mu gitondo hari petit déjeuner, ashobora kuba mu byo yenda yari akeneye by'ibanze bamuzaniye ari ibyo ngibyo. Hari amakuru namenye ko hari abantu baba baramusuye ejo bafitanye amasano nabo, umuryango we n'abaturanyi nabo bakoranaga n'abarwanashyaka be, ni bantu ki babashe kumugeraho ejo ku mugoroba akigera mu bitaro? Urakoze. Abantu bamusuye ni mushiki we ndetse n'abana be, nibo baraye bamugezeho nimugoroba, bareba uko ameze, baravugana. Ayo ni amakuru nayo yambwiye ko baje kumureba. Waba ukeka ko ari iki gituma, cyangwa uzi ko ari iki gituma abandi bantu batemererwa kumugeraho? Kubera ko ari abapolisi bamurinze, bamucunze. Nabonye njye nabashe kubona 4. Njyewe ninjirayo nasanze abantu 2, umwe niwe waje kunyakira, n'uwo nasanze bari kumwe, n'undi wari waje kumusura, DPC wa Kicukiro, we twanasohokanye. Urumva ko abona abonye ni abantu 2, ko nta n'imyenda bambaye, impuzankano za gipolisi. Abo ngabo nibo nabonye 2. None kutemerera abantu bandi batari umuryango, batari n'umwunganizi mu mategeko kumusura, byaba biterwa n'iki, bihagaze biti? Icyo ngicyo sinagisubiza kuko sinkizi. Ibyo wenda byabazwa urwego rwa polisi, umuvugizi wa polisi niwe wagisubiza, cyangwa se umuvugizi wa RIB, ko nkanjye byerekeranye n'uko abantu batemerewe kumureba ntabwo mbizi, uretse ko wowe ubimbwiye, ariko nta yandi makuru mbifiteho. Dr. Kambere Christopher wari umaze iminsi myinshi yicisha inzara mu nzira cyangwa ku mpamvu zo kuharanira uburenganzira bwe, uyu munsi yabashije kurya kubera ko yararembye bikomeye. Kuva ejo ari kurya, nibura yagaruye agasura, yagaruye umubiri, ndetse bavuze ko mu bijyanye no ko uruhu rwari rwasaga n'urwashizemo amazi, déshydratation, bamuteye serumu agatangira kugarura umubiri. Ese gahunda yo kwiriza ubusa, yo kwicisha inzara n'avari yarayikomeza nk'umwunganizi we mwabiganiriye, cyangwa yahise ayihagarika? Ku bigendanye n'ibyo, we yambwiye ko akimara gufatwa ibizami basanze isukari yazamutse, nk'umuntu usanganywe diyabete, umuntu ufite diyabete. Bamugira inama yo kurya, bamwumvisha ko niba ari kwicisha inzara aho yari afungiwe
aho yaje atafungiwe ari kwa muganga. Ni nacyo yanambwiye ati bangiriye inama, ati bambwira ko ntari muri kasho, ati hano ni kwa muganga, ati kandi umuntu iyo yaje kwa muganga agomba kwivuza agakurikiza n'amabwiriza muganga yamuhaye. Ati ubwo rero nakurikije amabwiriza ya muganga, ku byerekeranye no gusubiramo bwo nzabimenya yavuye mu bitaro, kuko nibwo nzamenya imyitwarire ye yindi, kuko nta kintu twavuganye. Nubwo umuntu asezererwa n'abaganga bitewe n'uko bamubona, ariko se uvayo hari akanunu k'igihe yasohokera mu bitaro wigeze uhabwa? Ntako, kuko si jye babibwira. Jyewe nagiye kumureba nk'umuntu wanshakaga, umuntu nunganira no kugira ngo menye ubuzima bw'uko bumeze. Nabonye ameze neza, ubwo ibigendanye n'izindi detaye nazimenya ari uko raporo ya muganga afashe icyemezo umuvura ko agomba kumusezera bitewe n'uko azabona ubuzima bwe bumeze. Ndakomeza none nkubaza noneho, nyuma yo kumenya ko ubuzima bwa Dr. Kambanda Christophe bwazanzamutse ameze neza ubu ngubu, ngeze ku ruhande rw'amategeko. Tugaruke duhereye ku gikorwa cyo kwiriza ubusa, warakidusobanurira mu minsi ishize. Ese amasezerano mpuzamahanga ari ayo mu 1996 arimo n'icyo ngicyo cyo kwiriza ubusa, u Rwanda kwiyicisha inzara, u Rwanda kandi rukaba rwarasinye, nta ngingo z'amategeko mu Rwanda imbere zaba zifite aho zigongana cyangwa zivuguruza ayo masezerano rwasinye mpuzamahanga? Icyo bita grève de la faim cyangwa imyigaragambyo yo kwiriza ubusa, ni icyemezo gifatwa n'umuntu ku giti cye kandi yemererwa n'amategeko, uko ni ubuzima bwe bwite. Kandi ubuzima bwite mu ngingo ya 23 y'Itegeko Nshinga rya Repubulika y'u Rwanda, n'ingingo ya 17 y'amasezerano mpuzamahanga mu by'imbonezamubano n'ibya politike, abuza umuntu kwinjirirwa mu buzima bwite cyangwa ubw'umuryango we ntibivogere. Ni muri urwo rwego rero icyemezo umuntu aba yafashe personnellement nta muntu ushobora kukimubuza keretse kigize undi kibangamiye. Ariko we kubwe nicyo cyemezo aba yabonye mu buryo buboneye, cyane ko kiba gifite na message ashaka kugaragaza, kuko we avuga ko yabikoze mu buryo bwo kugira ngo aharanire ubutabera. Muri urwo rwego rero icyo gikorwa akora ntawe kibangamiye uretse we wenyine. Ikintu burya kibujijwe ni igishobora kugira ingaruka ku bantu benshi, ariko mu gihe nta ngaruka gishobora kugira ku bantu benshi, uko yagitekereje nyiri ukugitekereza ni opinion ye. Kuvuga ngo ibitekerezo bya politike cyangwa ibitekerezo n'ibindi bitekerezo nabyo byemewe mu ngingo ya 2 y'ayo masezerano mpuzamahanga, ndetse no mu ngingo ya 26 y'ayo masezerano. Kuvuga ngo ibitekerezo bya politike cyangwa ibindi bitekerezo, urumva ko niba yabifashe gutyo aricyo gitekerezo yatekereje kiba ari icye, ntabwo agomba kubivutswa, nta n'ugomba kubimubuza. Nuko nguko itegeko ribiteganya, nuko itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda naryo ribiteganya, ko nta muntu ushobora kuvogera ubuzima bwite bw'umuntu. Ndetse no mu byerekeranye n'itangazamakuru mubujijwe gutangaza inkuru zinjira mu buzima bwite bw'umuntu. Urumva rero ko ibyo umuntu aba akoze bipfa kuba bitabangamiye abandi, ari we bireba gusa, nta ngaruka bishobora kugira ku bandi bantu. Ayo masezerano inyito yayo ni iyihe ngo washaka kuyasoma azi kuyashakisha? Mu Gifaransa bayita Pacte International Relative aux Droits Civils et Politiques. Wayashakisha arahari. Ndetse mu Kinyarwanda niyo navuze ngo ni amasezerano mpuzamahanga mu byerekeye mu by'imbonezamubano n'ibya politiki. None uti iyo umuntu afashe icyemezo ku mubiri we bwite kitabangamiye abandi, ntabwo kibarwa nk'icyaha cyangwa nk'ikosa, nubwo ari ubuzima bwe bwite
ni gute twavuga ko bitabangamiye abandi kandi bibangamiye leta imucungiye umutekano muri gereza, muri kasho, mu gihe ejo cyangwa ejo bundi ashobora kuba yahagwa bikitwa ko wenda yabigizemo uruhare? Ntabwo urugero, hari imyigaragambyo yakozwe isa n'iyo muri Egypt muri 2013, Komite Internationale de la Croix Rouge niyo yakoze intervention ihuza abigaragambyaga na leta, haza gufatwa icyemezo kizima kiri positif. Ni muri urwo rwego rero na leta ibonye bibangamiye mu buryo bwo kugira ngo umuntu atagwa aho acumbikiwe muri kasho, bashobora gufata icyemezo kigendanye n'ibyo babona byaba biboneye, ariko nta ngaruka zindi biba bigomba kugira kuri sosiyete cyangwa ku wundi muntu. None igihe leta ivuniye ibiti mu matwi ntibyiteho, ikavuga iti dupfa kuba tutamufashe nabi, dupfa kuba tutamubujije kugemurirwa cyangwa kurya, dupfa kuba nta ruhare tuyifitemo, iyo umuntu akomeje iyo gahunda akaba yagwa muri gereza, muri kasho, uruhare rwa leta rwitwa uruhe? Uruhare rw'umufungwa cyangwa se imfungwa rwitwa uruhe? Urakoze. Ibyo bigendanye no kuvuga uruhare rwa leta, leta niba imufunze niba igomba kubanza kureba ngo ese biraterwa n'iki. Mu nshingano ifite ni ukubanza kureba ngo ibi biraterwa n'iki. Mu kibitera rero niba asaba kuba yarekurwa agakurikiranwa adafunze, n'ubundi ntaho yajya. Ibyo ngibyo byabazwa urwego bireba umufite n'ingaruka byagira, kuko ngiye ntabwo mvugira urwego rwa leta, ndavuga ibigendanye n'amategeko. Urundi rwego rero nirwo rufite abavugizi, mwazababaza hanyuma rero mugakora inkuru ku byerekeranye n'ibyo murakoze. Hanyuma ababifata nk'uko byaba byitwa kwiyahura, bo mu mategeko ubibonetse cyangwa amateka bivugaho iki? Kwiyahura bigira inyito yabyo, cyangwa kwiyambura ubuzima. Ubundi iyo wiyahura ufatwa umugozi cyangwa ukanywa ibyo bita substance nuisive ugapfa, ariko buriya buryo ntabwo ari bwo, cyane cyane ko iyo ufashe umugozi ukiyahura urapfa, uhita upfa directement. Cyangwa iyo ushatse kwiyahura ushaka ko biva mu nzira, unywa noneho ya miti ishobora kukwica yica. Iyo rero atari byo wakoze ukagaragaza, bakabona ubikoze rimwe kabiri, nabo ubwabo byabatera impungenge. Bakareba koko bakavuga ati uyu muntu koko afite ikibazo, reka turebe. Kandi leta ifite inshingano zo kurengera abaturarwanda kimwe. Ni muri urwo rwego no mu nshingano ifite inshingano zo kurengera abantu. Ubwo rero ikora za nshingano, ikareba n'impamvu byabaye, none ikamurenganura. Maître Seif Jean Bosco Ntirenganya, tujye ku ngingo z'amategeko ku bijyanye n'ifatwa n'ifungurwa ry'agateganyo. Nicyo ubu ngubu ntabwo biragerwaho kubera ko icyo kiburanwa mu rukiko, ariko nyuma y'uko RIB imukoreye dosiye y'ibyaha, ibyaha ni bingahe? Ni ibyaha bibiri. Nk'uko mwabibonye ku rukuta rwa Twitter rwa RIB, bavuga ko bamukurikiranyeho icyaha cyo gukoresha imibonano mpuzabitsina ku gahato, ndetse n'ubwinjiracyaha muri icyo cyaha. Urumva rero ni ibyaha bibiri, ibyo ngibyo yakurikiranyweho. Ese kimwe ntikimera ikindi? Ubundi habaho ubwinjiracyaha, habaho ubufatanyacyaha n'icyaha nyirizina. Ni gute umuntu ku cyaha kimwe yaregwa ibintu bitatu, nubwo we aregwa bibiri muri bitatu? Ibyo urafasha n'abatamenyereye abadasobanukiwe amategeko kubitandukanya: icyaha nyirizina, ubwinjiracyaha n'ubufatanyacyaha. Icyaha nyirizina bavuga ko cyabaye muri 2012, kiba konsome, urumva cyashyizwe mu bikorwa, niko ubugenzacyaha bubivuga. Ariko icyaha cya kabiri cyo cyarageragejwe. Urumva ubwinjiracyaha n'icyaha nyirizina ntibihanwa kimwe. Ni ukuvuga ngo urugero, niba kiriya cyaha cyo gukoresha imibonano mpuzabitsina ku gahato gikatirwa imyaka 15, kuvuga ngo ubwinjiracyaha bwo buba kimwe cya kabiri cy'icyo cyaha. Ni
ukuvuga ngo hari icyaha cyabaye nyirizina, ariko hari no gushaka kugikora ariko noneho ntugere ku mugambi wacyo. iyo ugishatse ntunakigerageze, urumva iyo ugishatse ntukigerageze ni uko ntawe uba wegereye cyangwa washatse kugikoreraho. Ni ukuvuga ngo iyo nta muntu ushatse kugikora ni mu bitekerezo, ariko ntabwo wateye intambwe ngo ujye kugerageza kugikorera wa muntu. ntabwo turi kujyane mu byo uzireguza cyangwa muzireguza mu rukiko nyirizina, ariko se ibi bimenyetso by'ibyaha byabaye, tuzi ko icyaha cy'isambanywa ku gahato ari icyaha kigira ibimenyetso by'ako kanya, kenshi ni iby'ako kanya. iyo atari nk'umwana wenda wavutse ngo bapime DNA basange koko irahura n'uwo bamushinja, ibindi ni iby'ako kanya, umuntu atanakaraba ataragira ate, kugira ngo icyaha kize nyuma y'imyaka 9 ikindi nyuma y'imyaka 4, ibimenyetso mbere y'amategeko bifite uburemere bungana iki? Ibimenyetso ubundi bigira uburyo byo bita hiérarchie de preuve, bigira uburyo bikurikirana. Ariko ibi byerekeranye no kuvuga ngo habaye, uretse kuba umuntu abivuga nyirizina, biba bisaba guherekezwa n'ibimenyetso by'abahanga. Ibyo bimenyetso by'abahanga rero bigomba kuba bigaragaza ko icyo cyaha koko cyabaye. Ibindi bigendanye no kuvuga ngo umuntu yaragerageje, uwagenze wenyine avuga ibyo ashaka, ubwo biri mu iperereza, dutegereje igihe bizaba bigeze mu rukiko, ubwo nibwo namwe abanyarwanda muzabimenya. Icyo ngicyo cyo ntacyo nakivugaho. Maître Seif Ntirenganya Jean Bosco aramara kandi impungenge ababara iminsi Dr Kayumba yagombaga kumara mu bushinjacyaha babona ko yarangiye. Uwabara 10 rishyitse nibyo koko yasanga iyo minsi yarangiye, ariko se bibarwa bite kugira ngo byitwe ko iyo minsi itararenga? Dukomeza ikiganiro cyacu Maître Seif, noneho tujye ku bijyanye no kuba iminsi 5 igenwa ya RIB yararangiye, dosiye idashyikirizwa ubushinjacyaha. Ese iminsi ya RIB yashizemo uko bikwiye ntiyarenze, byarubahirijwe? Ubushinjacyaha bwo ni iminsi 5 yagombye kurangira ejo hashize nibwo yagombye kuba yarangiye, ariko hari imibare igikorwa n'inkiko cyangwa se na parke na RIB, rimwe na rimwe bakavuga ngo iminsi ntiyarenze. Byifashe bite ku kibazo cya Dr Kayumba Christopher? Urakoze. Ku cyerekeranye n'iminsi igenwa n'itegeko rigena imiburanishirize y'imanza z'inshinjabyaha, ntabwo iminsi 5 yigeze irenga kugira ngo dosiye ishyikirize ubugenzacyaha bushyikirize dosiye ubushinjacyaha, ndetse n'ubushinjacyaha iyo minsi ntabwo irarenga, kuko bwa mbere bamubaza ari kuri 14 nibwo bamushyikirije inyandiko y'ubushinjacyaha icyo bita mandat d'arrêt provisoire. Iyo manda rero baba bakumenyesha ibyo uregwa, baba bashyikiriye dosiye, bakumenyesha ibikubiye mu kirego cyawe, kumenyesha uburenganzira ufite, ariko icyo gihe ntabwo yabajijwe kuko yavuze ko afite intege nke. Icyo gihe rero birasubikwa ko ntabwo biba bivuye ku bushinjacyaha, biba bivuye ku bushake bwa nyiri dosiye ubwukurikiranywe icyaha. Ibyo rero biri mu burenganzira bwe. Ni ukuvuga ngo iminsi ubundi ubushinjacyaha butangira kuyibara uhereye igihe umuntu yemereye kubarizwaho. Ni ukuvuga ngo iyo manda bari barayimuhaye, ariko asaba ko bisubikwa. Ni ukuvuga ngo uwo munsi bayimuhaye nibwo ubarwa nk'uwa mbere washyikirijwe dosiye. Noneho uwa kabiri ni uwo nguwo yemereye kubarizwaho. Ni ukuvuga ngo uwa gatatu ni uwo kuwa gatanu, uwa kane n'uwa gatanu ni weekend, iyo ntibarwa. Ni ukuvuga ngo umunsi wa nyuma nyirizina pariki igomba kuba yashyikirije yafatiye icyemezo dosiye, ni ukuvuga ngo ni ukugeza ku itariki 21 ejo ndi kwa kabiri. Yego. None kuvuze ngo bitangira kubarwa umunsi umuntu yemereye kubarizwaho, umunsi ufunzwe yemereye kubarizwaho, ariko umugenzacyaha ntaboneke, umushinjacyaha ntaboneke, uwo munsi ubarwa nk'uwa mbere cyangwa bitangira none kubarwa no kumushinjacyaha yabonetse? Kuvuga ngo iyo bagejeje dosiye mu rwego, kuvuga ngo niba bayidepoje bayigejeje mu bugenzacyaha na mu bushinjacyaha, yenda tuvuge kuwa gatanu
cyangwa se ku wa mbere, noneho bakamenyesha ukurikiranyweho icyaha ku wa mbere nanone. Ni ukuvuga ngo ariko akavuga ko atari bubazwe. Uwo munsi bamuhaye icyo cyemezo haba handitseho itariki babimuhereye, ariko iyo atabajijwe bakabisubika, ni ukuvuga ya minsi irimo hagati ntabwo bayibara, kuko ni nyir'ubwite wisabiye ko biba bisubitswe. Ishobora kuba impamvu runaka, kuba nta voka afite, kuba se adashoboye, nta mbaraga afite nk'uko nyir'ubwite yabyivugiye. Icyo gihe ntabwo biba bivuye ku mpamvu y'abantu bagiye kugira gute, ntabwo biba bivuye ku mpamvu y'abantu bagiye kumubaza, biba bivuye ku busabe bwe, kuko ntiwabaza umuntu adatekanye. Agomba kuba ari atekanye mu mutwe no mu mitekerereze. Icyo gihe rero urategereza cya gihe yaguhaye kikaba, noneho bagatangira gukora akazi kabo. Impamvu nabaje ikibazo ni uko hari igihe ubushinjacyaha buhabwa dosiye ariko uzabaza ufunzwe akabura, n'aya minsi 5 igashira umuntu ataraboneka. Siko byanze kuri kesi ya Dr Kayumba Christopher, ariko hari aho bijya biba. Icyo gihe iyo minsi ntibarwa nk'ari konsome. Iyo atari ukekwaho icyaha wabisabye, icyo gihe atari uburenganzira bw'ukekwaho icyaha wabisabye, ni ukuvuga ngo bigakorwa n'urwego rwakagombye kumaze ukarenza ya minsi. Wa muntu abafunzwe mu buryo bunyuranije n'amategeko, icyo gihe urwego rwamufunze binyuranije n'amategeko, wa muntu wabikoze niwe ukurikirana. Ntabwo harebwa urwego, harebwa wa muntu wamufunze, ufite dosiye wamufunze mu buryo bunyuranije n'amategeko. None mbere ko tugana ku musozo, iyo muvuga ko agomba kuburana ari hanze, mushingira ku bihe bimenyetso, mushingira ku zengingo? Ntabwo gusaba uburenganzira bwo gukurikirana umuntu adafunze, ntabwo bisaba ibimenyetso, ni ihame. Bivuga ko ihame ari ugukurikirana umuntu adafunze, biri mu ngingo ya 66 y'itegeko rigena imiburanishirize y'imanza z'inshinjabyaha, ndetse n'ingingo ya 67 y'iryo tegeko ivuga ko ubushinjacyaha bushobora gukurikirana umuntu adafunze ariko bukamutegeka ibyo agomba kubahiriza. Muri urwo rwego rero, niba ihame ari ugukurikirana udafunze, noneho gufungwa bikaba exception cyangwa irengayobora, ibyo nibyo byakagombye, niho umuntu ahera asaba uburenganzira ko yakurikiranwa adafunze. Noneho umushinjacyaha ushinzwe kwiga dosiye akareba, akamugenera, akamuha kondisiyo agomba kubahiriza. Iyo abona ari umuntu uzwi, ufite aderesi izwi, ufite umwirondoro uzwi, mbega udashobora kuba, kuko kugira ngo bagufunge ni uko babona, baba bakeka ko ushobora gutora. Ariko iyo ibyo ngibyo umuntu ari umuntu uri credible, ufite aderesi izwi, utuye ahantu hazwi, uzwi muri sosiyete, n'ubundi nta mpamvu yo kubimwima, cyane cyane ko n'ubundi bari basanzwe bamubaza agataha, ndetse ko baje kumufata nyuma y'amezi 5. Nkeka ko iyo babona icyo kibazo gihari na mbere, mu mazwa ya mbere yari gukurikiranwa afunze. None ko habaho kenshi icyo ubushinjacyaha bugenderaho n'urukiko rukacyubahiriza, cyo kuvuga ngo ntabwo twamurekura kuko icyaha aregwa gihanishwa igifungo kiri hejuru y'imyaka 2. Icyo kintu ubushinjacyaha bukivuga kenshi, urukiko rukacyumva vuba. Kuki hirengagizwa bya bindi byo kuvuga ngo umuntu yaba ingwate yatangwa, yaba kubazwi, yaba kuba atahazwi, yaba kuba afite umwishingizi, kuki ibyo byirengagizwa? Ibyo mu gufatwa birebwa iyo byageze mu rukiko, akenshi birebwa n'ubushishozi bw'umucamanza, ariko akabikora n'ubundi akurikije itegeko icyo rivuga. Ku itegeko, ingingo ya 4 y'itegeko rigena ibyaha n'ibihano muri rusange ivuga ko inkiko zibujijwe guca imanza mu buryo bugenekereje, amategeko agomba gufatwa uko ari. Muri urwo rwego rero, aba areba itegeko uko rivuga, akaba arijya akurikiza. Nta kindi umucamanza aba agomba kureba uretse iki itegeko rivuga n'ibimenyetso yenda aba yahawe. Ariko gufungwa by'agateganyo byo
bivugwa ko atari ibimenyetso ahubwo ari ibiba byaragezweho mu iperereza. Muri urwo rwego rero impamvu zikomeye ntabwo ari ibimenyetso ahubwo ni ibiba byaragezweho mu iperereza. Ibyo rero bikaba impamvu zimwe zijya zishingirwaho mu gufunga umuntu, mu kwemeza ko afungwa cyangwa se bakemeza ko anafungurwa. Ariko noneho amahire ni uko muri iryo tegeko rigena imiburanishirize y'imanza z'inshinjabyaha bateganya ko ku byaha byose ingwate yemewe. Ibyo rero bigaha icyizere ko mu bisabwa biba bishingiye ku mategeko biba bigomba kugira gute kubahirizwa iyo umuntu abisabye, mu buryo bwo gutanga ubutabera mu buryo buboneye nk'uko bivugwa mu ngingo ya 29 y'Itegeko Nshinga rya Repubulika y'u Rwanda rya 2003 ryavuguruwe 2015. Maître, tugana ku musozo w'ikiganiro mu gice cya nyuma ndakubaza ku bintu bibiri. Hari ibyo waganira na Dr. Kayumba nk'umwunganizi we, ariko hari n'ikibazo cy'umutungo we wafashwe. Tuganira bwa mbere warambwiye ko ugiye gusaba ko uhabwa telefone ye, warayihawe? Byagenze biti? Telefone ye barayimushyikirije, ariko nyuma babwira ko yaguma aho iri, bayimushyiriye kuri kasho ya polisi ya Kicukiro acumbikiwe. Ntabwo yashatse ko yagenda kuko arayifite azaho iri, ko barayimumenyesheje, aranayakira, arayitanga, barayimubikira, ubwo nta kibazo ifite. Ibitswe nawo umuryango we? Oya, ibitswe no kuri RIB na ariya ku Kicukiro kuri sitasiyo ya polisi, niwe ariko wayibihereye amaze kuyishyikirizwa n'umugenzacyaha wari uyifite. None icyo nabazaga mbere mvuga nti telefone y'umushakashatsi, telefone y'inararibonye, telefone y'umunyapolitike ibamo byinshi. None umukiriya wawe nk'umushakashatsi, nk'inararibonye, nk'umwarimu muri kaminuza, nk'umunyapolitike aba afite byinshi by'amabanga bitagomba kujya ku karubanda, nk'iyo telefone ye ibiba birimo. Ese ko bari abantu bo muri RIB, muri polisi, mu bugenzacyaha, mu bushinjacyaha n'ahandi bafite uburyo bwose bushoboka bwo kwinjirira yaba kompiyuta ifunze, yaba telefone ifunze, yaba ikindi, bagakuramo buri kantu kose karimo, buri dokima yose irimo, buri data yose irimo. Ntabwo byarabaye ku mukiriya wawe, wenda ushobora kutabimenya, ariko se byarabaye, byiciriye itegeko bigoranwa biti? Urakoze. Nkeka ko ku cyaha ashinjwa ntaho gihuriye n'icyaha no mu bimenyetso baba bashaka yenda byaba biri muri telefone, kuko ibimenyetso bitangwa na muganga, ibimenyetso bitangwa yenda n'abatangabuhamya. Nkeka ko telefone ntacyo yabamarira, keretse mu gihe itegeko riteganya n'iryari telefone ishobora kwinjirwamo, n'iryari bashobora kumviriza umuntu. Ni igihe biba byatangiwe uruhushya n'umushinjacyaha mukuru wa Repubulika ku muntu ushinjwa ibyaha bigendanye no guhungabanya umudendezo wa rubanda no kugambanira igihugu, nk'uko bikubiye mu ngingo ya 24 y'Itegeko Nshinga rya Repubulika y'u Rwanda. Uretse kuri ibyo byaha gusa nibwo bashobora kumviriza umuntu kuri telefone, ariko nabwo byatangiwe uruhushya kuri ibyo byaha bibiri gusa. Biramutse bikozwe rero akaramuka bimenye, icyo gihe yaregwa abikoze, kuko yaba viyo ya ngingo ya 23 twavugaga cyangwa ya 17 y'amasezerano mpuzamahanga mu byerekeranye by'imbonezamubano n'ibya politiki. Umuntu w'umushakashatsi nk'uriya mu kwinjira muri telefone ye ashobora kwiga ubushakashatsi, mu kwinjira muri telefone ye nk'umwanditsi w'ibitabo ashobora kwiga igitabo. Ese byo kugira ngo mwizere ko umutekano wabyo utahungabanye muzabigenzura muti? Ibyo ngibyo twabimenya ari uko yenda hari ikintu kimwe muri ibyo bakoresheje, naho ubundi telefone uburyo bayibika cyangwa ibyangombwa, iyo ugeze hariya barayikwaka bakayishyira n'ibyangombwa bakabishyira muri envelope, bagashyiraho grafeze, ukandikaho amazina yawe n'ibirimo, hanyuma kandi urabisinyira. Biba byanditse mu gitabo ibintu utanze. Ni ukuvuga ngo rero icyaba kirimo nkeka ko nta cyakoreshwa muri ibi byakurikiranyweho, nta n'icyedayeri byabamarira kuba bayinjiramo. Icyo gihe babyinjiyemo, uwaba yabikoze aramutse amumenye nibwo yamukurikirana
mu rwego rw'amategeko ku byaha biba bikozwe mu buryo bwo kwinjira mu mabanga y'umuntu bivanye muri murandasi, kandi nabyo ni icyaha. Kwinjira muri mudasobwa ni icyaha gihanwa n'amategeko, kwinjira ukoresheje murandasi, ibya hacking n'ibindi nabyo ni ibyaha. None tujye ku kibazo cya nyuma kijyanye n'ibyo yagiye aganira n'abantu ku giti cye. Hari byinshi yagiye aganira n'abanyamakuru, ariko akavuga ngo igihe cyabyo ntikiragera. Ni ukuvuga ko hari ibyo yatangazaga bakamufata amajwi n'amashusho, ariko hari byinshi atemeraga ko bamufata amajwi n'amashusho, avuga ati igihe cyabyo ntikiragera. Urugero, hari icyo yandikiye abarwanashyaka be ababwira mu rwandiko yabandikiye, ababwira ko afite impungenge ku buzima bwe, ndetse ababwira ko yabwiwe ko ashobora kuzahimbirwa ibyaha cyangwa se kuzahanwa, kuzarimburwa nk'umugome. Ibyo ni ibyo yashyize mu rwandiko. Jye ku giti cyanjye nk'umunyamakuru yigeze kumbwira tuganira ko hari n'igihe yabwiwe ko ashobora kuzagwa muri gereza. Ibyo yabimbwiraga mubaje ntese ibi byaha uri gushinjwa urabona nta kindi kintu kibyihishe inyuma? Kubera ko kenshi iyo tuganira n'umuntu mbere yo gutangira ikiganiro turabanza tukamubwira ingingo turi buganireho, akamenya ngo ni iki mbere yo gucana kamera. Akubwira ati iki ngiki cyo sindi bugisubize, kimeze gitya, ariko igihe cyo kukivuga ntikiragera. Wowe mu biganiro mwagiranye nka maître, ntubivugire ko mbikubajije, ibyo usanga bibasha kuvugikura bimbwira, ibitemewe kuvugwa ntubivuga ku bw'ibanga ry'akazi, ariko hari icyo yigeze gutangariza mu bisa n'ibyo ngibyo. Urakoze. Ku bigendanye n'ibyo uvuze mwigeze munaganira, nkanjye nk'umwunganira yarabimbwiye, ndetse abimbwira ko byatangiriye kuri iriya dosiye ye, aho bamushinje ko yakoreye ibyaha ku kibuga cy'indege. Avuga ko hari abantu b'abanyabubasha babiri inyuma, ari nabo bari inyuma y'iyi dosiye ya kabiri. Bamubwira ko natareka ngo kwirirwa asakuza, ngo akareka ibitekerezo bya politike ibiyirirwamo, ngo azajye gukora ibindi, ariko natabireka azahitamo ibintu bibiri: kureka politike agakora ibyo yari asanzwe akora, cyangwa se kuzagwa muri gereza. Ibyo nanjye yarabimbwiye. Kugwa muri gereza byo gukatirwa burundu, cyangwa kugira ubundi buryo bwa tekinike yihariye ikoreshwa akagwamo? Ubwo buryo simbuzi, kuko wabimubwiye nawe, niba ari we wamugana ufunga cyangwa niba ari we ujyana abantu muri gereza. Rero tuzi ko kujya muri gereza bigira procedure. Ubwo buryo yabimubwiyemo nuko yambwiye, sinigeze njya deeply yabyo, cyane cyane ko biba bigendanye n'ibiganiro umuntu aba yagiranye n'umuntu mu buryo bwe. Ariko kuba yari yabimbwiye gutyo, nabifashe gutyo, cyane cyane ko nashobora kumubwira ngo uzane ibimenyetso, cyane ko bitari no muri dosiye. Ariko icyo ndeba ni dosiye, nkajya no mu nshingano z'ibyo, sindenga imbibi z'akazi ndimo. Nkaba nsanga rero ku bigendanye n'ibyo, uretse kuba yarabimbwiye nkabyumva, nawe wumvise ko yabikubwiye, yenda ashobora no kuba hari abandi yabibabwiye. Uretse ku byerekeranye n'icyo n'urwo rwandiko nguvuga, jyewe narubonye nanjye gutyo. Sinzi ngo uburyo rwanditswe, cyangwa uretse ko nabonye ari urw'abarwanashyaka be. Hari n'undi warumbaje, jye mubwira ko ntari umurwanashyaka w'ishyaka rye, jye ntari umupolitisiye. Ubwo rero aho rwaba rwaravuye niwe wahamenya n'abarwanashyaka be. Ubwo ngubwo ku byerekeranye nabyo jye ntabwo nta kintu nabivuga. None maître, navuze ko turi kugenda tugana ku musozo, turi ku bibazo bya nyuma. Kuri ibyo ufunzwe aba yaragiye aterwa ubwoba mbere, akaba ndetse asa n'uwamenyeshejwe ko ashobora kuzagira akaga, kuzaba n'ingorane natareka ibikorwa ibi n'ibi n'ibi, cyane cyane nk'ibyo bya politike, kandi ari umunyapolitike we ku giti cye. Ntabwo wakora politike utavuga, udatanga ibitekerezo, utagaragaza imirongo mbonera y'ishyaka ryawe cyangwa y'umurongo urimo. Iyo bamubwira ngo ntagasakuze, ngo ntagabanye gusakuza, baba bamubwira iki? Uretse ibyo ngibyo, ngewe ku bwanjye nk'umunyamategeko,
njyewe umbwiye ngo icyo tureba ni iki, ni ibimenyetso, it's the fact. Ntabwo wambwira ngo bakubwiye, uwakubwiye ninde. Yenda niba mwaganiraga muri salo nta majwi wamufashe uretse kuko utanabyemerewe, niyo wanayafata nta n'icyo yakumara, nta nayo wakoresha. Ubwo ibyo byo biba ari ukuri kwa nyir'ubwite ukuvuga n'uwo baba baravuganye. Ibyo ngibyo byo ntabwo nabyinjiramo, uko kubwirwa, uko kugira gute. Naho kuzwa gusakuza bibe nk'ukuwe gusakuza kuwe. Ngewe kuvuga ngo bamubuje gusakuza, ubwo wabimubwiye niwe uzi uburyo uko gusakuza bikora. Ese byaba bifite isano no kubatanga ibiganiro byinshi ku banyamakuru, cyane cyane abakorera kuri YouTube cyangwa ibitangazamakuru mpuzamahanga? Simbizi aho ugeza, aho urwego rwo kuvuga ngo umuntu arasakuza, nzi uko umuntu avuga. Ubwo iyo byabaye urusaku rushobora kuba induru cyangwa uburyo bundi hari ubw'abantu benshi, sinzi uburyo baba barabimubwiyemo. Aho ngaho nta kintu nabivuga. None Maître, kuwa mbere kuwa kabiri nibwo iminsi irangira, ni nacyo kibazo dusorejeho. Ese iyo minsi nirangira ntihagire igitangazwa, hari ukuntu umuntu ajurira ugutinda k'ubushinjacyaha, cyangwa ni uguhebera urwaje mugategeza igihe buzahugukira bugatanga dosiye mu rukiko? Nabo n'urwego rukurikiza amategeko, ntabwo iryo kosa rijya rikorwa. Mu gihe maze nkora aka kazi ko kunganira abantu no kubahagarara mu nkiko, ntabwo njya mbona ubukererwe bw'urwego, kuko nabo baba bazi ko wabikora biba ari ikosa. Ntabwo rero nkeka ko bishobora kugeraho. Genda atanga urugero rufatika rwabayeho 2016. Narafunzwe mu kwezi kwa mbere, fungirwa hariya, nabanje gufungirwa Remera, banyimurira Kicukiro. Ubushinjacyaha bwa Kagarama busabira gufungurwa, ariko sitasiyo ya polisi ya Kicukiro irongera irenzaho hafi icyumweru ifunze, kandi urwandiko rufungwa rwasohotse. Iyo bigenze bityo haregwa iki? Simvuze ngo nikoze kwa Dr. ariko iyo umukiriya w'umuntu abibonye cyo cyangwa umuntu yunganira mu migendekere y'icyo hakorwa iki? Urakoze. Itegeko rigena imiburanishirize maze inshinjabyaha riteganya ko iyo umuntu afunzwe binyuranyije n'amategeko, icyo gihe hari kuregwa komanda wa sitasiyo yaho wari ufungiye, niwe wari ugufunze mu buryo bunyuranyije n'amategeko, niwe wari kurega. Rero urumva dosiye, niba urukiko rwavuze ko umuntu arekurwa, urwego rugufite ntirubikore, icyo gihe niwe wagombaga kujya kurega. Niba rero utarabikoze, ubwo ntabwo haranira uburenganzira bwawe. Ijambo risoza Maître Seif Ntirenganya kuri iki kiganiro cyose twagiranye. Urakoze. Ko abantu baba bakeneye kumenya amakuru nk'uko wari uje kubimbaza ku byerekeranye n'umukiriya wanjye, uburyo ameze neza, ubuzima nabonye bumeze neza. Ku byerekeye n'ibyo bindi bya procedure dutegereje uko bizagenda. Ahasigaye amakuru yandi muzajya muyamenya uko bizagenda. Murakoze cyane. Turamushimiye cyane Maître Ntirenganya Seif Jean Bosco, umwunganizi wa Dr. Kayumba Christopher. Mugira amahoro. Iyi ni Pax TV Ireme News. Ndi Ntwari John Williams.